No, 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 no. Wapi, ntabwo mbizi. Ntibigeze mbwira, dore ko ugira amakuru ntazi aho yakura. Mbwira. Harya bose mubwiye ngo Turashize. Umbwira ibyabereye Rushanjerosi se. Uvuze ngo ntabwo ndi kukumva. Ndi kukubwira ngo ntumbwiye ngo ibyabereye Rushanjerosi mbese byagenze bite? Nusura igihoni, ndi kukubwira ngo ntabwo mbajije ibyabereye Rushanjerosi. Fata telefone umpamagare, ntabwo ndi kukumva. Jesus Christ of Nazareth. Ndi kukubwira ngo ni ibyabereye Rushanjerosi, wari uri kumbwira ngo ni ibiki kandi njye ntabwo mbizi. Ngo naturo ntiwari ari kalisiyumu irimo, yari magnesium. Ariko se wowe ndebe ikote ryanjye waryandujwe n'iki koko? Eh? Cyane kiriya gicucu iriya gwera ngo ni nusura ubu niba ryabibitse bitakoze. Mu by'ukuri Nyitangaza agakiza. Ibigori nabyo rero byanyuze mu menyo. Ariko iriya mesire nusura nyakubona imyambi nusura rwagwera. Jesus Christ of Nazareth. Karame bose. Igicucura ntabwo ukiri kumva uko wagweja we ikintu na cyapfuye amatwi. Mu by'ukuri koko cyica we nusura nyakubona imyambi. Karame bose. Eh, vayo hano ka buri myambi, vayo wagweja we. Ndaje, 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 ndaje. Hey, ariko se ndagenda gaseze? Ariko se ko nibagiwe umutobyo wanjye? Reka da. Hey. Eh, karame bose, nari nkwitabye. Kumbe wagweja we. Jesus. Kwa nijoro kumbe wari uri kunywa umutobe. Zana hano mbabwire. Rekura. Usigaye ukura ya mafaranga ugura imitobe ushaka. Hmm? Abo ntabwo unyiba. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Amaye nka data, turashize none. Sha. Wagira ngo ngwiki? Niko. Niko. Gicucu. Kari. Gicucu wowe. Ngiye kuba naguhamagaye utinze. Nurangiza n'igihe uzi umpamagara mu izina gicucu ngana na so. Ndakubaza. Oya, ni ukuri bose, nari nkwitabye, ntabwo nakuvuga mu izina. Reka, gusa umuntu nkawe bose nakuvuga mu izina? Ariko sha umaze kumenyera. Umaze kumenyera bimwe birenze urugero gicucu rwejawe. Ubundi ni gute ntunga ikote risa gutya gicucu? Nguhemba amafaranga nguhemba nayo. Rero niba bazaraririye. Apostle, we hear of this. Ubu zaririye urihe? Turaza kureba nayo, turaza guhangana gicucu. Ariko uraje unsobanurira ahantu uba uri ku buryo ikote ryanjye ririndi iyo risa gutya nkaho naguhemba. Ariko bose we, oya, hari igihe umva nkubaze ibintu byabaye Los Angeles, ntabwo ubizi. Iby'ikote bubyihoreye, ibintu byabaye Los Angeles. Aho habaye ibiki? Nabyo uzi? Ni ibiki? Uzi ibintu byabaye? Wapi, ntabwo mbizi. Ni ibiki se? Mbwira, dore ko ugira amakuru ntazi aho yakura. Harya bose mubwiye ngo Turashize. Umbwira ibyabereye Rushanjerosi se. Uvuze ngo ntabwo ndi kukumva. Ndi kukubwira ngo ntumbwiye ngo ibyabereye Rushanjerosi mbese byagenze bite? Nusura igihoni, ndi kukubwira ngo ntabwo mbajije ibyabereye Rushanjerosi. Fata telefone umpamagare, ntabwo ndi kukumva. Jesus Christ of Nazareth. Ndi kukubwira ngo ni ibyabereye Rushanjerosi, wari uri kumbwira. Ngo ni ibiki? Kandi ntabwo mbizi. Los Angeles. Eh. Los Angeles. Eh. Eh. Nari ngusubije ngo ntabyo nzi, ahubwo wowe mbwira. Harya nkubwira iki, boss? Turashize. Ibyo muri Los Angeles. Eh. Nyambona. Nyambo na Titi bagize bate? Nyambo na Titi bagize bate? Emerine yirongoje Heineken. Turashize none. None se ibintu bya Nyambo na Titi, ibintu bya Heineken se karije mo gute? Ni wa Los Angeles, Nyambo na Titi, noneho Heineken. Ariko uri umusazi, ibyo twaherewe aka kanya urabyibagiwe. Ibyo bintu bari ukongera byo muri Los Angeles ntabwo ubizi. Jesus. Oya boss, ntabwo byibagiwe, ni ukuri kw'Imana yaje, ahubwo yaje, ni ukuri kw'Imana, do ricikeho. Ninde se waje? Ndi kukubaza ngo ninde waje umbwiye. Yaje ngo imperuka igeze i Kigali ku kagari ka Bugarama ahagana muri Dar es Salaam ya Tanzania. Yaje imperuka. Imperuka se ni umuntu? Ubwo nyine nanyeze ngo ni umuntu waje. Ni imperuka, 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 umuriro, umuriro. Umuriro? Umuriro. Ugenda ute se kandi noneho ese koko nibyo yaje koko? Ni ukuri yaje. Iki? Yaje, we yari ari mu mujyi hahandi yazanywe n'inkongi y'umuriro, ngo yari yagiye gukora video 1500. Ariko se mu by'ukuri ibintu uri kumbwira nibyo cyangwa wasaze? Mu kanya ngo umuriro, ngo mu kanya ngo video, ibintu by'umuriro, ngo ni imperuka, ngo na video biri guhurira. Ni ukuri kw'Imana yaje ageze i Kigali, ahubwo nushaka kubuza umugore wawe, yari gusohoka uko nasohoka aramubona, aramubona. Ese nusu ibintu uri kumbwira nibyo? Waragiye ngo aramubona? Indi uramubona se umugore wanjye? Ni ukuri kw'Imana yaje, uzi ko yazanywe n'iyo nkongi y'umuriro yamuvanye mu Bufaransa imugeze i Kigali ahagana muri Amerika y'Epfo. Kukubaza yazanye nde? Sibyo ndi kukubaza? Mbwira, cyangwa niba utambwiye umvi mu maso nakumena urwasaya nkaguhuza na Gasongo yikoreye isoya. Boss, ngo yaje, Baritazari yaje, ni ukuri boss, ngo yaje. Turashize none. We yazanywe n'inkongi y'umuriro yaturutse i Kigali Masisi mu majyaruguru y'Amerika y'Epfo. Ese yaje se koko? Yaje. Kunumva twaba tugushije ishyano, niba yazanye n'imperuka noneho arajya n'abakura mu buriri, tugushije ishyano. Ariko uzi ko yari ari kumwe na ba bandi bahaye Imana zeru? Ngo niyo Imana ngo bari bagiye kwimika abazanye umuriro. Niwe wazanye umuriro awukuye mu mujyi wa Los Angeles y'amajyepfo y'ajyaruguru, nabibonye ku makuru. Ariko ubu niba muzima, ibyo bintu uvuze wabisubiramo? Ni ukuri kw'Imana, dore nabisubiramo boss, nabisubiramo 100%. Si ikote rya boss se ritari rihanaguye? Ubwo se ko wari wanyibagije? Yego nibyo, ahubwo ko wagiye kugira unjyana mu tugambo two hirya no hino, ikote ryanjye kubera utarikoze gicucu. Oya boss, ibyo tube tubicumi, ahubwo twiganire. Boss, umva mubaze, wize ikintu cyitwa amakoraniro turimbuye? Wagira ngo binyigishe se? Oya. Mbwira nimba warabyize ibyo gusa, biraba bihagije. Mwana narabyize. Biraba bihagije. Maze nimara Ni niba ukwibwira. Yewe, narabyize nyine, mwese ibyo ngibyo nibyo nawe nkubajije. Eh, ariko umbwiye ngo iki? Hmm? Umbwiye ngo iki? Ndakubwiye ngo gute utamanagura ikote gicucu hejura? Ngo iki? Ni ukuri bwo ufite ikibazo si gusa pe, umuntu ufite ubwanwa bungana gutya ukoze ntawe wakurenganya, kandi nta kameze nk'ak'inkono y'itabi. Ni ukuri nawe wabibonye, ni ukuri ndabufite. None se uruzi yuko bwa bwanwa bwa bwana yabweretse bwa bwana yibwira ko ari bwiza, bwa bwana bukemera bwana ubwo? Basa ndumva wareze da, tungaho igicano kijya kuzana agacupa kwa nuza kwa sufuri, unzanire agacupa mbe nkamiraho wa gicucu we, gicucu gusa yayaga nta bwenge kigira ko kiri nawe ibintu by'amagorane. Allô papa, bimeze bitera? Ah, ndagukumbe wa kintu. Wese uzaza ryari ngo unzanire wa mugati? Gira vuba ubifanyafanye vuba vuba ubanguke tugire bataragira. Siko bimeze? Sawa, nta cyaha kabisa. Sawa. Genda sha, nari nibagiwe, garuka ushyireho amazi sha. Bwira umugore wawe gushyiriraho. Ugashyirwa mu kato. Ariko ibintu nicyo kibivuze ra? Niko sha, ni wowe ubivuze. Garuka hano nkwereke wanjye, gira nakanze nguhe nyoko sha. None se biye ko numva iyo muri Los Angeles y'i Kigali ngo haba abakobwa bafite nyashi zimeze neza zidede? Turashize noneho. Wazanyohereje amafoto nkijogozwa, nkirebera ukuntu bameze. Nibo bari gushya se? Reka nawe biye, sawa ntaribi. Ariko ubwo nyine nimba nyashi zarahungutseho nyine, ubwo zabyihoreye, ntuzirirwe uyanyoherereza. None se ujya uhura na The Rock cyangwa Vin Diesel? Ujya ubabona cyane aho bari gutokombera? Ariko bagira imbwa ziryana zimwe mbi cyane. Ariko bene izo mbwa n'inaha iwacu naho zirahaba da, zikora amasuku, zikora n'akazi ko mu rugo, zirahaba rwose. Niyo muri Los Angeles naho zirahaba, zigakora neza. Njya nzibona, njya nzumva zibona ku matelefone y'abakire. Ariko n'inaha zirahaba da, hari n'iyindi nyuzeho. Turashize noneho. Ndayibonye itambuka. Uvuze? Ariko mva nkubaze. Ukifata njyewe ukanyita Iyo mbwa imbwa? iratambutse nyine. Njyewe susuru ukanyita imbwa? Banze iyi kujya guhiga amahezi. Iyi iratambutse, ngiye guhiga amahezi. Hano hirya hari ahantu babaze. Muri izi minsi Kakubayeho. Inka ziri kugwa cyane. Ariko ngewe nkwise imbwa, wakomeje uyirya cyangwa ukabyihorera? Rataviye, nyibwira ureke iby'iyi mbwa. Imbwa? Urifata umuntu w'umugabo ubu? Ntabwo ndi kumva ko ushaka kunyita imbwa. Ariko wowe si wowe navuze, nivugiraga inkeragutabara. Ugeze wumva nkuvuga? Mu magambo yose navuze nigeze nkuvuga? Ushatse kuvuga ko napfuye amatwi ku buryo nta bwenge ngira ngo numve ikintu ushatse kuvuga? Ariko se reka nkubaze, washobora gucunga umutekano? Yego. None se washobora imirimo yo mu rugo? Nayishobora nyine. Basi se washobora gutegurira ibisasu? Nabyo nabishobora nyine. Si ibyo navugaga se? Nawe uri Njyewe uri kunyita imbwa? Nakubwiye ngo nawe uriyo. Umva nkubwire, reba ibyo ushobora kumenyana n'ubwo uri umusore, nkahita nkuhaso. Igihe wari unyita ngo imbwa. Uyu mupira nawukuramo nkawandika kuri izo porotomanto. Yampaye nka data. Ntukuremo se wandika Turashize kuri izo none. porotomanto? Njyewe uranze? Yampaye nka ruzandekwe, turashize. Nguri kadahiri masha, ntabwo ujya ugera hasi. Ariko wanditseho umugabo, wanditseho umugabo. Kakubayeho. Urandeba. No. It was at this moment he knew. Sha, iyi mikino nsanze atari iy'abana pe, ibi bintu ntabwo ari ibintu byanjye. Hello guys, nshimiye wowe wakanze subscribe kuri ino YouTube channel. Nawe tubanye ubwa mbere, ndagushishikariza gukanda subscribe kuri iyi YouTube channel kugira ngo hatagira igikorwa na kimwe kigucika. Ciao ciao.